Kujya tujya kurega bikanga, twajya kurega bikanga, mbese bigafata ubusa, twanaburana uwo nguwo akadutsinda. Ubwo rero nyuma naje kubiganiriza umuntu, ubwo umuntu aravuga ati: "Rero hari icyo nagukorera." Yampaye umuti, ngenda nkawunyanyagiza muri bwa butaka. Ubwo rero dusubiye kuburana ndamutsinda. Urarenga ndoro ni buri wemerewe kujya uza hano ari uko wampamagaye. Ariko nta kibazo, ndi umuhungu wawe. Wemerewe kujya uza hano ari uko wampamagaye. Wasa guhamagara buri munsi uza hano, wari kuvuga ngo Ariko njye gutya nta kamera. None nuko muganga mba amarozi menshi, wa murwayi wari wavuye yarakize, yani wamwe gukora nabikoze, yampaye agashimwe n'iki cyane. Sawa, yarakoze. Ni 150. Nta kibazo, nayabonye rwose. Ibyo ni ibintu abaganga bakwiye ngo barakuvura bakugira gutya. Uwo mumama yari afite ibibazo bigiye bitandukanye, abana be bahoraga berera, abana be bahoraga n'ibibazo bigiye bitandukanye. Yaranambwiye ati: "Abana banjye bahora bajya no mu mihango rwose." Ni umubyeyi usubiza ababyeyi bose bagiye batandukanye. Abana be bahoraga bayerera, ugasanga umwana avuye mu rugo nta cyamuvanye, aragiye arongera aragarutse, ugasanga umukobwa we yagiye mu mihango ikama, byinshi bigiye bitandukanye. Ibyo ngibyo yambwiye narabikurikiye, bagiye kubikurikiza muganga kuko hari n'umuforogero muganga yari yarantumye, ndazongera gute ndawutanga kuri uno munsi. Ati: "Genda ubikuza kuri Western Union." Ariko gutunga abandi burya biragoye. Iri ni imfungo pe, iri ni imfungo pe. Ntabwo ari make, nta nubwo ari na menshi, ariko burya iyo ukugiriye neza ugira gute? Urashima. Nze kuyamuha, ni 250,000 yampaye ngo muzanire, kuko yagize gute, nanjye yaranshimiye. Nanjye yaranshimiye, yankarazemo akantu. Kwa muganga ariko hahora abantu, noneho muganga hahora abantu, bamwe basohoka abandi binjira, bamwe binjira abandi basohoka, bucece mu gace bakoresha telefone kugira ngo ugiye kujya muri za metero. Ndetse nkwereke, ndetse gato sinamubwiye, kuko bano baryama iyo bagiye mutanababwiye, hari igihe biba ibindi bindi. Ngite mikorosho, ngite mikoro, nkoresha telefone muri za metero, ugomba kuba uri tayari. Ashaka kunyibara se wa mama? Niyobora hehe? Nihagarara, hari ikintu ushaka kwibariza. Mbese kawe ryose wese hari ikibazo? Uranzi? Ntabwo muzi, ariko hari ubwenda hazi kamera, ariko wasanga ari mwene wanyu wakomeye mu kure. Kugira nyine uriya muntu utamushyiramo, nta kibazo. None se bivuze? Ni sawa. Kwa muganga nubwo turi abanyamakuru, ari mbonye usohotsemo hariya uvuye gukora iki? Nari Mbese yari amakuru? kwa muganga. Buriya muganga nagiye kumushimira kuko igitangaza yankoreye. Nk'igitangaza se wamubwira? Twari dufite ubutaka bwa mama. Ubwo rero mama bwatisha umuntu, amaze kubwatisha umuntu, ubwo rero nyuma aza kubutunyaga. Mama rero nta mbaraga afite, na musaza wanjye ntawe uhari. Ubwo rero ni njyewe wari ubanje kubujyamo. Kwatisha no kugira gute ko Ni ukwatisha ubutaka ukajya ubuhinga. Ubwo rero we yarabumwatiye aranabutunyaga. Okay, mbese bihuriye he no kuza no mu baganga ba gakondo aho bita ngo Oya, ntabwo ari abapfumu. Ntabwo ari abapfumu? Oya. Muri se ubundi umupfumu n'umuganga wa gakondo batandukanira wenda utarakoza kumbwira? Wabibonera wenda ku by'ibitangaza yaba yaragukoreye. Bari barabanyaze? Bari baratunyaze. Ubwo rero nyuma naje kujya tujya kurega bikanga, twajya kurega bikanga, mbese bigafata ubusa, twanaburana uwo nguwo akadutsinda. Ubwo rero nyuma naje kubiganiriza umuntu, ubwo umuntu aravuga ati: "Rero hari icyo nagukorera." Yampaye umuti. Ngenda nkawunyanyagiza muri bwa butaka. Ubwo rero dusubiye kuburana ndamutsinda. Iryo shimwe rero narinzaniye. Wa muti wakoze akazi, isambu mwanyazwe. Twarayisubiranye. Wafataga umuti ukajya nkanyanyagiza muri bwa butaka. Hanyuma rero dusubiye kuregana none naramutsinze. Waje uturuka he? Cyangwa ni ibanga? Ni ibanga. Wari uje kumushimira? Naje kumushimira. Buriya niho nari mvuye. Arimo se kubona abandi barwayi cyangwa ari wenyine? Afitemo abandi barwayi, ariko akorera ku bw'umwe, mbese bitewe n'ikibazo cyawe. Tubwire tumurebe. Urakoze, turagushimiye rero. Natwe tuje kumugwa gitumo, turi abanyamakuru, ariko n'ubundi turaziranye nawe, ariko uyu munsi twaje utabizi. Imana ikurinde. Namwe barinde. Geramo nk'uko polisi y'u Rwanda ibitubwira. Sawa. Muri bande ni umurwayi witwa nde? Ariko wa mugabo, sinakubwiye ko ugomba kujya uza hano ko wampaye gahunda? Wigeze umpamagara igihe waziye hano? Nakubwiye ko ugomba kujya uza hano ari uko umpamagara. Ariko nta kibazo ubundi. Oya, ugomba kugaruka, subira, ugomba kugaruka wari wivanga mu kazi kanjye. Ugomba kujya ugaruka hano ari uko wampamagara. Subirayo, ntabwo urarenga hano urahura n'ibibazo, urarenga hano urahura n'ibibazo. Wemerewe kujya uza hano ari uko wampamagara. Ariko nta kibazo, ni umuhungu wawe. Wemerewe kujya uza hano ari uko wampamagaye. Wasa umuhamagara buri munsi uzajya uza hano wari kuva mu kazi. Ariko nje gutya nta kamera none. Oya. Ari mikoro mfite. Muba mwazihishe kugira ngo mujye bari mu kazi kanjye, mujye muri mu ntara. Iryo hembe nyamara nturitongere. Iryo hembe nturitongere. Nturenge hano, urarenga hano urahura n'ibibazo. Kubona rwose hari inkuru nziza nakuzaniye. Iyo nkuru nziza uzaniye? Niyo kugusura. Za kamera zanyu ziri hasi hasi. Ikibazo muri kamera. Ese urabona hari mikoro mfite? Yewe, ni kamera mwaziri zanyu, za kamera zanyu mwazize. Naza hari inkuru nziza nakuzaniye. Wenda wakira abantu Urabona ko muri ntabwo biri muri ibi. Baramuroze ko tunagaramye. Bamuzaniye baramuroze. Ndabona byatangiye gukira, yaje byarapfiriye cyane, amaboko yari yarateye, ariko ndabona biri gukira, byakize, byakize. Niyo mpamvu bamuzanye ngo umuti wawe. Yego, hano nyina wabo yaraje kureba rero n'umuntu umurwajije kugira ngo ndebe ko aba ari icyo yamumarira. Reka nkubwire rero, nta wese cyane ntakiza zashingiye ntakiza nyine, ariko reka mpamvu Murakizanye. Reka mugure ibingenzi batagira umujinya. Banzingisha. Urabona ko utanga imperuka hano hari utigeze kumva rero, wari ufite ikibazo, abana be baba bayerera barwaye. Nkajya mu mihango idakira n'ibiki n'ibiki. Wa muganga rero ni uko muganga banavuze menshi, wa murwayi wari wavuye yarakize, yari bambwiye gukora nabikoze, yampaye agasiba n'iki cyane. Sawa, mubwire ngo yarakoze. Ni 250. Nta kibazo, nayabonye aruzuye naho, nta kibazo. Nkoreshe muganga ubundi nabanje kukwikanga nk'umugarutse kuza gutuma ninda ntari gukora gahunda z'abarwayi. Ntabwo nzahinduka kumura gutya, nazi ko utambaye umuti ngo tuzayibinyine. Nzabe ikibazo. Ngewe uwo umuti gatoya, wihangane, ntabwo urabizi ko umuti wanjye ukora hari umuti umwe uguha gake gake cyane. Fataho gake n'agatoki kawe gake cyane, ushyire mu zuru gake gake cyane. Fata n'agatoki gutya, ushyire mu zuru, ugire gutya. Nawe akira, shyira mu zuru, shyira na muno. Uyu mukobwa nawe ndabona afite agatege, noneho yakweguka. Mwegure, amazi yari, ariko ndabona ari kweguka, ari kweguka. Akira, shyira amazi, sa n'ufuriza, zamura umwuka, zamura umwuka, zamura umwuka, zamura umwuka, zamura umwuka, zamura umwuka. Nayo imiti yacu irakora byose bishoboka, imiti yacu irakora, ikora ibintu byinshi. Urabona umukobwa yari amaze ibyumweru 2 hano. Si ibintu mukasa mukoreye yo. Bamuzanye. Uhereye rwose n'ibintu bamugize bari barakoze, ye baba we, urareba ibintu mukasa yamukoreye. Yaratemutse. Yaratemutse pe. Yari yaratemutse, biriya bintu biri gukira. Amaze ibyumweru 2 hano, yaje yaratemutse amaboko, atibuka ni n'ahantu ari, ariko urabona amaze gukira.